Umunsi itariki eshatu z'ukwezi kwa cumi na kumwe mwaka wa 2023, umwaka uri kuvugwamo ibibazo byinshi cyane mu bijyanye n'umutekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu kinyamakuru cyane cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo haravugwa yuko abasirikari ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Wazalendo baheruka guhungira mu ngabo za ARCRF zirahitwa Kichanga. Byavuzwe ko FARDC ishaka kubabohoza ikoresheje ingufu za gisirikare ngo ivuye i Mushaki muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nkuko inkuru igera ku kinyamakuru cyitwa Minembwe Capital News ivuga ngo bari abasekere ba FARDC barimo na Wazalendo bahungiye muri ziriya ngabo zo mu muryango wa EAC mu ntambara iruka mu kwezi kwa cumi ubwo 2023 yamburaga FDLR Wagner FARDC na Wazalendo uriya mujyi muri metero 80 uvuye mu mujyi wa Goma. Amakuru akomeza avuga ko umutwe wa 2023 wasabye ingabo za EACRF ziri mu butumwa bw'amahoro muri Asiza bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo kuba abo basirikare bahungiyeyo birangira ubuyobozi bwa ARCRF bubyanze, ari naho M23 nayo yangiye ARCRF ko abo basirikare bazasoko mu mujyi wa Kichanga. Muri ubwo buryo FARDC na FDLR ngo bakaba basizoye ko bagomba kubabohoza bakoresheje imbaraga za gisirikare nkuko byavuzwe. Watanze amakuru kuri iki kinyamakuru yavuze ko FARDC yaba igeze mu gace ka Nyamitaba ijya kubabohoza, aho ngo baje bavuye Mushaki bakomereza Bihambwe, Bidegede, Gatare, Gashebeli ndetse na Muheto. Ku munsi itariki ebyiri z'ukwa cumi na kumwe na makumyabiri na gatatu abasirikare bari bageze ahitwa Nyamitabo muri teritwari ya Masisi, gusa ngo abasirikare bagenda amajoro gusa ku manywa ntabwo bagenda. Ibi kandi baye mu gihe bivugwa ko ingabo za FARDC nyinshi zikomeje koherezwa mu bice bya Masisi na Nyiragongo, aho byavuzwe ko aba bari muri za Brigade 15 zatangajwe n'umugaba mukuru w'ingabo za Kongo General Christian Chiwewe Songesa ko zigiye koherezwa kwashyira umutwe wa 23 urwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ku murongo wa telefoni turi kumwe na Bwana Omar uri muri Repubulika ya Kongo i Goma, agiye kudufasha kumva neza ibiri kuvugwa, ariko nanone tutirengagije ibivugwa ku bijyanye n'amacakubiri akomeje kuranga Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ivangura ryimbitse ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ambwo kugabanya murenge ngo bagiye batangiye kongera kwibasirwa bikomeye cyane n'abarimo ingabo za FARDC kuta bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Omali shkolo umezute? Meze neza, ndumva makuru ari menshi cyane rwose mu Rwanda, namwe mu bamwayabonye. Ye mu Rwanda natwe tugerageza gukurikira ibibera mu karere k'ibiyaga bigari ngo tumenye uko ibintu bimeze. None ibi bijyanye no kuba FARDC ishaka kujya kugarura abasirikare bayo bafashwe na bahungiye muri ARCRF, ariko bakajya mu gace 23 igenzura ngo akaba agiye gukoresha imbaraga za gisirikare, mwarabyumviseho? Ngira ngo murabizi yuko ibyo bice birimo ingabo za Kenya, ndakeka ingabo za Kenya ari nazo zarashwe ejo bundi hagapfamo n'umusirikare, ibyo ngibyo byo murabizi. Ayo makuru nanjye rero nayumvishije, ariko urumva ni ubwiru cyane, ni amakuru y'ubwiru cyane. Urumva kugeza ubu nimba n'abo basirikare bahora bagenda amajoro, urumva ni amakuru y'ubwiru cyane mu by'ukuri. Ariko nkimara kubyumva nahise nekereza yuko ibi bintu bishobora guteza ibyago byinshi bikomeye, kandi cyane cyane ku ngabo za FARDC. Kuko iki ngiki cyaba ari igikorwa gisa n'icya gatatu bagiye gukora, nako ni na byinshi cyane tugiye kuvuga muri rusange cyo gusuzugura ingabo za EAC. Iki cya mbere cyari icyo gutesha umutwe, ngira ngo murabizi yuko hari aba Wazalendo bigeze gufata imodoka y'Abagande bakabatesha umutwe ndetse bakanayitwika, bari mu ngabo n'ubundi za EAC. Havuzwe kandi n'ayo makuru n'ubundi y'uriya musirikare wapfuye, ngira ngo yo si n'ibihuha rwose, ni ibintu byagiye hanze bikavugwa ndetse n'impande zose zigatanga aya makuru, ariko zitana ba mwana yaba FARDC ndetse na MVTU. Noneho uri kwibaza noneho igihe FARDC yaba igiye kubohoza abo basirikare.
kare ku ngufu kandi ibiri bakoze bari babyemerewe cyaba bimeze gute barabyemerewe kubera yuko ubashinzwe n'ubundi guhagarara hagati y'imande ebyiri zihangana bakagarura amahoro n'ukugarura amahoro nyine nimba bafite rero ingabo zahunze ubwo nyine bari mu mahoro ntabwo abarwana baje ku Rwanda nabo barwana ntibarwanye kumva byaba ari byiza ndetse kandi buriya bya gisirikare biba ari binini baba ari no kubakuramo amakuru atandukanye se igisirikare cyanyu ni biki muri gukora kubera iki murimo muratera kandi wenda twaravuze yuko batazongera gutera nibyo ngibyo njye nibajije ayo makuru yo rwose nanjye nayumvishije aturuka muri biriya bice byo muri Kicanga ibyo ari byo byose niyo wenda tuzagenda tumenya ngo birava he birajya he yego birumvikana byanze bikunze na hari ikintu simbukiyeho cy'ivangura cyane cyane ryibasira abanyamurenge ngira ngo ibyo ngibyo byo bimaze kumera nk'indirimbo hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ahubwo icyo abantu batari bazi ni icyo ngicyo uvuze ntabwo abantu bari bazi yuko FRDC nayo ikora ikintu nk'iki ngiki bari bazi yuko ikorwa wenda n'abayo mu mitwe yitwaje intwaro ntabwo abantu benshi biyumvisha ukuntu igihugu nyirizina cyakora ivangura kikari kurinda kandi abanyagihugu ariko ibyo bintu biriho nubwo babicisha muri sisiteme bakabicisha mu babazarengo akaba aribo bajya gutesha umutwe abanyamurenge ariko ubundi FRDC bifitemo uruhare rwose bifitemo uruhare rwose sinzi wenda ahantu we waba wumvishije ibyo ngibyo ukambwira nkakubwira rwose ngewe amafakta agiye atandukanye ni ukuvuga ngo muri Kivu ya Majyepfo hatuwe na abanyamurenge haravugwa yo yuko kuri ubu ngubu byatangajwe nyine societe civile muri territoire ya Minembwe mu karere ka Uvira ni muri Kivu ya Majyepfo bavuze ko hari ibikorwa bikomeje kugirwamo uruhare na FARDC bitegura umugambi wo kumaraho abanyamurenge binyuze mu kubanza kurandura umutwe wa twirwaneho usanzwe barinda aho bivuga ko ari gukoresha amafaranga ba abanyamurenge banditse itangazo ryashyizwe umukono na perezida wabo ndavuga nyine muri twirwaneho witwa Mufashi Santosi kwa kabiri ugushyingo 2023 banditse ibaruwa bayihumu tuvuga ngo umwuka muhe hagati FARDC n'abaturage ba Minembwe iyi societe civile yibutsa ko mu kwezi kwa 9 bamaganye kuko guhishe ko basikari ba FARDC muri brigade ya 12 ishinzwe gutabara byihuse ifite icyicaro Minembwe kandi ko yabishyigikiwe mu buryo bw'imari n'abanzi b'ubwoko bw'abanyamurenge ngaba rero baragenda bagatanga amafaranga bamwe mu nsoresore zo muri twirwaneho maze izo nsoresore zigafata ayo mafaranga babahaye ubundi bakagenda bako bagashuka bagenzi babo n'abakava muri uyu mutwe wa twirwaneho cyangwa se bakajyana n'ibikoresho bya gisirikari ngo kugira ngo nyine abanyamurenge babice nuko bamanza basenya twirwaneho yego rwose ibyo bintu byo hari n'ibyabaye noneho Tshisekedi akimara kujya ku butegetsi hari umwe mu basirikare bari bakomeye bari bayoboye twirwaneho no kumva nibuka izina rye neza ndamutse mbyibutse natakumbwira we noneho yarashutswe ati gisirikare nyine ajya muri FARDC rwihishwa ariko biza kurangira nyuma yaho bamugiriye nabi birangira n'ubundi yishwe kuko yari yagiyeho muri sisiteme n'ubundi yo kumushuka agiye mu gisirikare yumva yuko agiye nyine kugafata niko nda numva bavuga cyangwa se ko umusirikare w'igihugu nyine nawe ashiduka atanye bene wabo icyo gihe nibwo bahise baboneranwa n'indi mitwe yitwaje intwaro n'ubundi ikorera hariya muri ibyo bice byo muri Kivu ya Majyepfo bakajya noneho babatesha umutwe cyane twirwaneho igera aho icika imbaraga ubu ngubu kugeza ubu ngubu rero ubwo noneho byinjiye muri FARDC nyine ikabikora muri ubwo buryo yo igafata ayo mafaranga ikahereza abo muri za bazarendo hari n'indi mitwe ituruka mu Burundi hariya za FRN zose zikarwanya zose ndetse imitwe hariya yose ikarwanya umutwe wa twirwaneho urwanirira abanyamurenge noneho ibintu kugeza ubu ngubu ntekereza yuko iyo baruwa ishobora kuba yanditswe n'ubundi n'abanyamurenge ariko abenshi barimo barabigarukaho cyane ndetse byanababaje cyane barimo barashaka n'ubwo burenganzira n'abanyamurenge b'abadiaspora
abahanze muri za Amerika muri za Canada ni benshi cyane harimo n'abaturutse aho ngaho mu Rwanda babahanze nibo bafashe ya mbere baravuga bati reka twongere tuvuge ibyacu tubwire isi yose ibyacu ibyo ngibyo byaturutse hehe ni ku mujinya ukomeye batewe na Perezida Neva ngira ngo ejo nigeze kuri gukomerezaho gatoya Perezida Neva cyangwa se Generali Neva akabona Perezida wa Repubulika y'u Burundi ubwo aherutse gufata disikuru akavuga ati abanyamurenge ati nyoberwa n'ibyabo ati njyewe bijya binansetsa ibyo muri Kongo bijya binsetsa ati abanyamurenge hari umutware w'ubutaka bagira cyangwa se nyine kumwe nyine abantu baba bafite igisekuru baragize nyine n'umuntu bayoboye witwa wabo nyine ngo ntibwabo n'abafite uburenganzira mu gihugu ngira ngo ibyo murabizi naha rwose muri Afurika y'Iburasirazuba by'ibyo bintu birahari cyane yamoko bakagenda banavuga bati uyu twebwe niwe wari utuyoboye mwebwe ntabwo mugira uwari ubayoboye icyo gihe rero nibwo yavuze ayo magambo avuga yuko abanyamurenge batagira aho bakomoka batagakwiye guteza akavuyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo avuga yuko ngo abanyamurenge bajya bakomoka mu bice bitandukanye ng'ibyo bihugu byatangiye ngo mu 1996 mbese we wagira ngo ibibazo by'abanyamurenge nibwo byatangiye bituma rero benshi barakara cyane bavuga bati ibi ngibi tugiye kubyamagana ndetse banavuze yuko ahubwo usibye iyo baruwa banditse wenda ibyamagana bavuze yuko bazamuregera umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba Generali Neva ubwe n'ubwo ari wowe uyoboye ubu bavuze ko uko byasa kose ibihe ibyo ari byo byose bagomba kubika ibimenyetso ibi byose bakabibika isaha n'isaha azabiryozwa kuko ibi ngibi ngo ni ivangura urumva rero ni ibintu bigeze ubona ko bigeze kure cyane birimo byambukiranya n'imipaka bikajya mu bindi bihugu bituranye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi koko nibyo ni abaturage ni abavandimwe yego hari byabaye muri 2022 ubwo 2023 wongera gutangiza intambara kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igihe 2023 yafataga agace ka saa cyenda byibutse aho ngaho havuzwe amakuru y'uko amwe mu basirikare ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo batangiye guhungira Bukavu ndetse mu bikoresho by'intambara byari Goma babihungishirizayo na za biro z'abayobozi batandukanye ngo zimurirwa Bukavu ariko hanavuzwemo yuko nanone ingabo za M23 inyeshyamba z'M23 ngo zaba zaranaganiriye na twirwaneho ku buryo ngo batunganya Kivu y'Amajyaruguru bamara kuyitunganya bakajya gufasha bene wabo muri Kivu y'Amajyepfo ibi ngibi mwabyumvise aho ngaho Igoma yego ibyo ngibyo byo twabyumvisheho cyane ariko n'ubundi byarangiye bisa nk'ibishayirinze kubera yuko M23 ijya mu bino by'ibiganiro bisa nk'icecetse n'ubundi na benshi n'ubundi n'impamvu baba banangwa cyane baba bavuga yuko abenshi bafatanya na M23 hari abavamo muri za twirwanaho bakajya muri M23 gutyo gutyo n'urumva babigiye bifite aho bihuriye yego naho ngaho biri reka rero tugushimire ku bw'aka kanya duhaye hanyuma tunakwifurize intangiriro nziza za weekend tuvugana ku masaha y'umugoroba birumvikana akaza abantu bagenda bagahumuza bitegura kuruhuka hanyuma kandi uba amahoro murakoze namwe mwamahoro yego.